Attention, attention. Oui, oui. Shaka kumenya ibintu birimo kubera hano. Bose ngiye mutarayakurura ni chobo coffee mutarayakurura. Choboke? Ni chobo coffee mutarayakurura rwose. Gera no mubakire. Chobo coffee iri amikino y'abana. Abana bibitamba mbuga bangaba babega materineri na primeri hasi. Bayikina so bayikina mubakire. Chobo coffee. Ariko no. Abo borago no badakuri yose. I'm a pombo.
None se. None se. Yamune ku muntu avuga gacya kugira ngo abantu bakuru baba bari hafi aho bakatwumva. Iya aya mapine. Mese nayihene nayinga. Ariko se naye mva kandira. Wowe vanywa kwa jumuzimiza nka rugamba Cyprian. Nayihene cyangwa nayimodoka maze. Eh oya, oya, oya. Naya benzi. Naya gitrosi naya kwa stele. Reka ngusetse rero. Umugabo agira atyo. Ajya ku isoko ikubite mu ibagiro ati ndashaka ayo mapine. Bahe bari yamukubise. Abagiye ageze mu rugo ngo abwire umugore ati mva rero. Ubu ngubu ngiye guhinga. Umugore nati nayo ngiye gusenga. Ati usaba nani turahurira mu rugo. Umwabaciye aho ndaciye aho. Ariko aho murakuye. No no. Abana nabo basigara mu rugo. Aravuga ati ariko we ariya mapine. Nyine pum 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 pa pum pum ino atari amapimpu batereko wayashyira twayokeje we abandi ari abana se abandi batahe we wajya oya uretse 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 kugenda nyirayo se ari he ise yari yagiye guhinga nakugira ndi nawe yagiye nyina yagiye gusenga abana bajya inama nono yari atandatu abana bati reka twotse habiri none aya rera agira ibanga kuyotsa n'ukwihangana n'ukuru ubize yokeje naba turika ngo pa akaba yakumenijije none se bose sinduze byashkwanya gubyagira ngo byaturagure sege buriya metre ndanatunde onaricyo metre ndanatunde ugenda uyatira uyatira none cyagiye uyakata nyine yikata gatogato cyagiye mindera tangiye kubyimba yebyimba yihaga nk'amabondo y'igikeri reka dahandi wakase rigenda ripfunyuka risoka ma yabamvu nari yabamvu naryo nandi buryo za semana wageze gutya nyine banza wumva ariko wagiye kuri cyane mu kuraya rya wenyine banza wumva bushiti ndaguhasa eh hanyuma yego eh nuko abana barayokeze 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 bayibye bayibye irya mbere ngo pum ujisho cy'undi mwara irya kabiri ngo tuku kidige cy'undi mwara abana barashya bari Paragenda no kurusengero. Mari we uzukuntu twaraduhamagarira. Mari we, mari we, mari we, mari we. Mu rusengero bigenze bite? Eh. Abayo bwo kirisitoze bigenze bite? Mari we, mari we. Umubyeyi arebye asanga nabana basa nabi basa n'ivu. Ubwo bayekeje n'ivu. Bataye umutwe icyunzwe cyabarenze ubwo bari ubwo bari bwose. Mari we, mari we. Yamapumbu yamapine ya papa la tweet. Mu rusengero. Fakisi tuti. Bakisi ani muzina cyane. Bati umugabo wabaye iki? No no umubyeyi agatima gakubita bate. Ah, tibara cyane. Umwana umubyeyi tasunye bate. Mwabyana mwe mukuru. Muza tutaye muza tutaye. None se ngire rende umuhanga rero. None ushaka turi. None ubwo ayawe ni yaturitse. Yakareka. Nta yawe se ngewe ndi hene cyangwa ni. Nako ndi umva se. Ariyo no metre tamabera karungu. Wewe ntago nayo ryarega. Uruzi n'ukuntu nzi karate. Weho. Umugeri? Eh. Baba we. Atu. Weho ate. Kwici. Atu jari. Jari na mapombe ya karate wapi? Buri ya kabosa arije. Arije kamaroga. Mwa kareba n'ukuntu karesha. Kareba nasanga umugeri nawe karenza ko. Ariko boss uzi ko boss ni inyume. Urakomeye nka barakatsi yo kurutara. Yo kurutara imana. Uranagwa mubonagwa muri wowe. Akora abamugarira. Uranagwa mukora. Urangiye ibintu bya siporo ikintu ngiye rero burani ya mini yaho. Basket, volley ariko kimwe cyo football ndi muri. Basket. Ngiye kuri football ndi muri. Football. Najya fata agapira nka kazara nka kazamura nka gatrika gatuza gutya. Sibyo? Nka kandi nka ita nka shira ukagura. Ko gatuza bwoko kiri ugisho. Atumwa ukurenza. Najya nkugara urumva wewe najya mugira nk'igipepe kimwe batera amakona bitoreza. Ubwo yivuga ko gatuza wari wareba yari muri riyari. Uri wabona bamba cyarya. Bande. Bamba cyo muri riyari. Yari. Kupiti shoti kafani kagera ngukuru hakurya hari. Nino ni Mbappe. Iyo shoti yaziga kubitana. Mbappe ni igisore. None se wewe bava wawa wakina umupira uresha nkaka nkipine. Uresha nkiripine. Uresha nkiripine wakina umupira. Ubuse Messi akora ibi ibitangaza bingana iki areshya te. Nuni kuba kagera kamirya kujya. Atu bazagushyira ku kirokezo cy'umupira bya football bireke. Cyangwa se ni muri tayari dushyireho intego. Ariko ni uzu umupira. Genda uzu. Tegerera nyiri ya shot nkivuye mu birometro binga. Ibipima nk'ibiro binga. Ibundi bira bipima 15. Ngaho reka ngire gucya mbega gatuza nkubiteho. Bebe. No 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 reka rega nko kubitora yo kudahera umwuka. None se ngenzi ngo nigeze mbwira ko ngenzi karate.
None se yangize ngo ibintu by'umupira urabiza. None se wamaye noze akabusheti n'imbutani n'imba ko ibintu byo nayo se ipumbu nako narije urabiza. Je nako. Je zo upira nyine. Dushira intego se. Aha, gaho dushira. Turakina Chobokofi. Chobokofi? Eh. Chobokofi? Eh. Vamo ndagenda njya ngufata nkuzunguze ngo gara abone ngo kubite cho. Ningo kubita cho. Turaje ubwo. Ubwo turaje tuva hariya wenda ngo kuri portail tuze tugere hano. Kucyokezo nimba nagufashe kuko no kwiruka ngenda nyaruka niho murabyo ndagukubita ikitwe kofi ngiki ndagukubita ikitwe kofi ngavuga ndahera umwuka na amakerekere yo gushaka kunkubita cobo kofi mu mpiri wamo umupira wamo gatanu hakabamo muri defense vuga kutsinzwe vuga kutsinzwe rero hakabamo kumukurenga bakarengura iyo cobo kofi vuga kutsinzwe nyine ngo ngwiteye ite ngenda njya ngufata sibyo gucenga nawe rega nuko nuramukucenze ukankubita cobo cyose nago byumva umupira ugaca mu hagati y'amaguru bwo niko kugucenga nyine uko gucenga hagati y'amaguru nubikora ubwo tujya twiruka tuve kuri portail tuza twiruka tugera ku cyokezo no tugera ku cyokezo utarafata se ngo yamherwe se yo yakana ho kwiruka muri nago kubita cobo nkahita ngo kubita ikofi ariko rero turiya dushyiramo nakantu ho kwiruka ningera hano nago ufata ku cyokezo cyawe ubwo urabubyungukima ariko nimba nago ufashe urayirya ingumi bitugo wowe agatuzo ngo ni karimo ngewe ni uko nabonye utinya nka ngewe nimba kubita ya coba kofi nange nka kwirukankana nka gufata utaragera aho twavuganye nawe ni ingumi bitugo nkuzurire noze ngenjurira guteka n'irije wuzanye gahunda ubwo ko ndayirekura kose aho mbaye ukwirekura kose mana uri tayari nge uri tayari uri tayari ngo ni coba kofi ade coba kofi okay tujye gucoba iyo kofi banzuza banzu ry'ipumpu itari kwa kubera icyo urantaka aho ikigo ndagigenza ngenegereje kure ukuntu yicara hatunjya koco koco kwitso kwipinse ese sho ndirebe sasambo sha warahize nzarje pine ako nibi bintu ntago bari kurengwa koko ngaho nyumure ibi bintu ntago bari kurengwa ariko mumbwire namwe mwabakire oya mumbwire n'ukuri kw'Imana aba bana makosa bankorera ngiye nagezwe ndavuga nti reka mfe kubatwara uko bameze ibi bigwaryamye nzagerageza ngarure uyatunga umugore uyajye yoherereza iwabo niki mba ntarakoze koko none mutangiye kurengwa murambara amagezi mukajya gukubita abantu imipira hatu ufite iki kibazo hatu ufite abana bangahe bane Anda nibake we nabaye bya kiki cyose Mano so na nyoko bakore iki? Hasi. Mwicare hasi kandi mwicare murambije. Hasi. Navuze ngo icara hasi kandi wicara urambije. Mvana ibyo bikubusa cucu. Muri sisi wowe washutse sinari nakubwiye ngo ibintu tubyihorere. Ushinzwe iki hano? Hano ushinzwe iki? Kotsi. Wotsi iki? Kotsi Cyarano manu. Washinzwe cyarano manu. Washinzwe iki? Service na kontorore. Uyambwa amafaranga ngaya hano. Bose mwaranyongeje. Wowe nako nakongeje? Eh. Nize zindi baranyongeje nyine se wagicucu ntago bakongeje ntago twari turi mu nama twese. Ndabakubita. Ntago nakongeje. Wemerewe izihe serivisi hano? Ni amanuza agahanga k'ihene n'inuza. N'iminono y'imifuka bahanze cyane. None mumaze kurengwa amavuta muri aho ngaho murimo kumena ibintu by'abakiriye. Sibyo? Si wabimenye sinakubwiraga? Si wabimenye? Simanuka sagisida kandi ariwo wanashutse ku buryo mutinyuka mugafata umupira mukajya gukinira mu kabari mumaze kumara habakiriye
mwari mumaze gukubitana ingoma zinga yari mwari mumaze gukubitana boss yari ya munani yari munani munani nuzi ngiye ndabeshyira na boss udafite ingoma ni ingoma ya munani waronsigaye meme imwese sinafashe ku cyokizo sinakoze ku cyokizo ngiye namukubisa ingoma zirindwi zose ingine yaragezweho niyo mpamvu afite bari abari bamaze gukonsoma ibyangaye bari abo hirya atu bakosomya ngaha bamaze gukonsoma ibihumbi 2,500 aba bamaze gukonsoma ibihumbi 3 witubeshya ni cyat 3 se birimo kwakwishyura ya mbere kutayabara yo twakwishyura se fanta nangaha ayo twakwishyura se mbere wayabaze twaguhaye bitanu bwa mbere uratugarurira fanta na petit mitsingi bigura kimwe ni igihumbi ngo nubimenye ibyo bikintu twaguhaye bitanu bwa mbere uratugarurira ubu se ndakwishyura cyangwa ngiye urangiza ubu bimenye tubinywe yari ibice ubu ndi bukwishyura cyangwa murangiza Okay, ayo mafaranga genda utunganye komande z'abandi. Uri kubyumva? Banza unyumve, tega amatwi. Uzizane bazirye, mubari ifakture, we na manu ndayabakata. Yego. Ariko boss, genda bandenganye. Genda bandenganye pe. Ariko nitwe twafashe passa. Ntabwo ari we manager. Ntabwo uri kurengana. Uri kuvuga kuri kurengana. Oya, oya. Ayo mafaranga yose fakture ndayabakata none wowe uzabwira didasiyene nta n'umutwe uzongera kujyana ukuya uzamubwira uburyo ako gahara kirwa gatunuka hano udahembwa ndayakatwa didasiyene nta kibazo gihende ihute se wowe ntuzaza abandi kwa kameza uko nguko gihonyira cyakererewe inzira bose nange ngende genda ukore fakture vuba vuba wowe nturi manager uri manager ugura manuwe ubaye umuseriveri nk'abandi basanzwe iyo nari nakongeje ayisavaho karagasaza ngo nihatungi koko ndavuze ngo haguruka kurokasa ubu hari icyo mba nakoze ko byarekera nibajije hano hahora amafi hahora inkoko batubwiye ko ntabihari koko ntabihari ni mu kirangura ibyo ntago ari byo tugezemo ari ahubwo mwibaze kuba ufata abantu ukavuga uti reka ngiye mbafashe bateze imiryango ibyo byo kurangura ngo ngiye kubabwira ngo bimeze gutya na gutya ni nkaho naba ngiye kwita amazi nko mu rugo ukavuga uti umugore wanjye bigenda gutya bigenda hanyuma nimwiyakiriza ibyo ngibyo muri kwiyakiriza sibyo hanyuma nangereka ubwo ntawe uri bubishyuze babahereze fakture bwese munywe mugende ubwo nyine nabarwaye rwaje udafiere yatanze bayamusubiza barayamusubiza yebitamyenye babisubiza.